yego twongeye gushimira abo wakoze subscribe kuri Nick P Family. Ndahamya neza ko aho muherereye mwese mumeze neza, yaba wowe wakoze subscribe cyangwa se wowe utarakoze subscribe. Situation waba urimo iko yaba imeze kose, yaba ari nziza cyangwa se yaba ari mbi, wumve ko kuri iyi si niko bigenda, biba biri hasi biri hejuru, up and down. So rero niba wumva urwaye cyangwa ufite intege nkeya, wumve ko ejo cyangwa ejo bundi umusibe ejo. Iyo bavuze ngo ejo cyangwa ejo bundi ari gihe bavuga, iyo bavuze ngo ejo ntabwo uzi ngo ejo ni ryari, iyo bavuze ngo ejo bundi ntabwo uzi ngo ni ryari. Ariko icyo nakubwira cyo nuko nimba wumva nta ntege nke, ufite intege nkeya cyane, ejo cyangwa ejo bundi uzaba umeze neza. Niba wumva utishimye, niba wumva cyangwa se wishimye, uri mu mwanya mwiza wo kwishima, wumva uri mu munezero, ejo nibigutungura ukisanga mu mwanya utameze neza, ntuzatungurwe. Wagakwiriye kumenya ko iyi si ntago iri straight, ntago irambuye, ibintu byose ntago birambuye. Ejo bizaza hazaza ibibazo, ejo haza ibyiza, ejo haza ibibazo, ibyiza, sibyo? Christophe, turakwakiriye rero nk'ibisanzwe, tuba turi hamwe na Christophe tuganira. Ni karibu kuri Nick P Family. Murakoze cyane. Kuri Nick P Family ngirango ntabwo ndi umushyitsi. Yego, ntabwo Christophe ari umushyitsi, ni umufatanyabikorwa wacu. Turaganira inshuro nyinshi cyane. Nawe wifuza ko tuganira, hano hasi umanutse hasi muri comment ubona nimero ya telefone, twaganira, watwandikira kuri WhatsApp, hanyuma tugapanga tukaganira, tugakorana ikiganiro. Christophe, ni karibu rero, turakwakiriye. Ubushize nkuko byari bimeze, reka manzi nkubaze, ubundi umeze neza? Ndakomeye n'amahoro. Uziko ari igihe abantu baba bari mu kiriyo akakira nimero ya telefone y'ahandi hantu, umuntu akamuhamagara ngo amakuru y'iminsi se, ngo muraho, ngo murakomeye, ngo umeze neza, agatiba ngo ngo turaho, ngo turakomeye, ngo tumeze neza. Kubera iki ubundi iki kintu cyo kubwira abantu ngo tumeze neza kandi tutameze neza? Waba uri mu byago, waba uri hehe, ujya kwibuka usubije ngo turaho tumeze neza. Ntabwo baba izi telefone hari igihe zanga kugira ngo ziguhungabanye. Nayo zanashatse ziranaguhungabanya. Kubera ko uba utahigereye, niyo mpamvu n'umuntu ashobora kukubwira ati njyewe ndaha n'aha atarihaye. Ariko hari akantu muri twebwe twishyizemo, umuntu aguhamagara ko ati se umeze ute, none se ngo amakuru umeze neza, ngo amakuru ni meza, ngo turaho. Uri ku kiriyo, uri ku kiriyo, ngo turaho, ngo tumeze neza. Wakiriye nimero iturutse ahantu runaka, wenda n'umuntu wo muri Afurika uguhamagaye, ashobora kugusubiza bitewe n'amarangamutima ye, cyangwa se no kudashaka, akaba yanagusubiza adashaka kugira ngo agukure umutima. Ariko nyuma yabyo akaza kubwira ati burya mpamagaye ndaha byari bimeze bitya, avuze ko ngusubiza. Ibyo nabyo birashoboka. Akaba no gusubiza ariko kugira ngo akwikize ati ntabwo turaho. Rero birakwiye ko umuntu yavuga ati ntabwo turaho. Uyu muntu arabizi kuko yampamagaye, ari njye yabibaza ba nyirabyo. Ariko hari undi muntu ushobora guhamagara atazi situation urimo, akakubaza ngo mumeze mute se, ngo turaho tumeze neza. Uwo rero birashoboka yuko ashobora kubisubiza ariko bitewe n'amarangamutima n'umubano yari afitanye n'uwo muntu wagiye. Kuki hari umudamu washobora kuba bakwiye iryinyo akakira telefone akavuga ati ndaho meze neza? Nibyo nakubwiye, hari igihe yanga gusubiza abashinyaguzi. Uriya nimubwira ngo nakutse iryinyo aravuga ngo awa. Wenda nimubwira ngo nakutse iryinyo aravuga ati kuki ntavuyemo abiri.
cyane cyane ariko nabibonye n'ahangaha turi yego bakaba bahererekanyije amagambo wajya kumva bati amakuru turayabona kwa runaka, reka duhamagare runaka niwe uri buduha amakuru, ati umuntu twizeye neza uri buduha amakuru ni runaka, kandi ushobora kuba azi ibyo muwe cyangwa se ibye, none se ugasanga baramuhamagaye ati bimeze utya n'utya ndaguhereza urugendo. Hari igihe nigeze nkora impanuka y'imodoka, impanuka y'imodoka barahererekanya bagiye gutambutsa amakuru, bayobewe uko bari bubigenze cyangwa se uko bari bumenye amakuru, bahamagara undi muvandimwe wa kure. Nge rero mwakira nk'umuvandimwe, naho ari mu kazi uramubwira ye n'akari murora ahari nako nari nkenyereyeho. Nyuma yaho nigiye kumva numva ngo baserebutse, bari guserebura baserebuye nka data. Nawe ati se nuko bimeze burya basi. Christophe, ubushize twaraganiriye, abantu badukurikiye ahangaha twaganiriye ku kibazo uburyo twabonye uburyo comment mwaduhaye, twabonye ibitekerezo mwaduhaye, twabonye ibyo mwabyakiriye, ariko twaganiriye ku kiganiro kijyanye n'uburyo muri Afurika, uburyo imibanire uburyo abantu bari bashakanye, uburyo babaga babanye, uburyo mu rugo byabaga bimeze, imibanire hagati y'abashakanye uburyo bibaga bimeze kera tutarinjira muri diaspora. Uyu munsi tugiye kuganira kuri diaspora, imibanire y'ingo muri diaspora. Ko twumvise ikiganiro cyashize, niba uri mushya ahangaha ndagira ngo nkwibutse yuko hano hasi hari ikiganiro ugomba kumanza kureba kiri butume winjira muri iki ngiki turi gukora nonaha. Iki ngiki uri kureba nonaha ugiyemo hasi mu bindi biganiro twakoze, igikurikiranye n'iki ngiki hari ikiganiro twakoze kiri butume winjira muri iki ngiki, hanyuma bigatuma na winjira mu murongo neza. Twari turi kuvuga uburyo imibanire ya kera uburyo yari imeze tutarinjira muri diaspora. Ntabwo mbizi wenda tuvuze ngo kera turi muri diaspora, kera tuvuga muri diaspora, babiyo tuvuga kera ni ukuvuga ngo tutarahunga, yego tukiri kuri gakondo. Ariko se hari abantu baba batuye mu mujyi wa Kigali, hari abatuye muri Uganda, Kenya, Tanzania b'abanyarwanda bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se abakongomani bavuga ikinyarwanda, bafite abakozi. Umwanya navuze aho ngaho uwo muco basa naho bawibagiwemo cyane. Ndashaka ngo duhere nonaha utuganirize, utubwire urugo rwa nonaha, umugore n'umugabo muri diaspora binjiye mu rugo, harimo n'abana. Reka duhere tutarahunga, twarahunze, twarageze mu nkambi. Nubwo twageze mu nkambi habagiye habaho utuntu n'utundi. Ayo ugasanga iyo twavuye noneho bya bindi navuze by'imibanire yo kuvuko cyangwa se kuri gakondo, ubwo yatangiye guhinduka. Yego. Wajya gusanga ugasanga umugore ageze hari ngo umugabo ni HCRD. Amani nka data. Aho ni mu nkambi. Amaze amezi angaha avuye mu isambu. Umugabo ni HCR. Gute? Umugabo nagakize. Ati umugabo? Aho niho rero byakomereye sasa. Ubwo bwose bavugaga ngo uburinganire, ariko umugabo ni HCR. Okay. Byahereye mu buhunzi. Urambwira iki se? GBV iti kwikoreza igutware madede.
GBV PBV na bari ba ni association yari ishinzwe kurenganura igitsina gore. Tugeze naha rero sasa muri ina sinzi ahandi ngenda vuga hangaha umugabo ni Kera yamaye nka data karabaye hano umugabo ni Kera. Abantu batabyumva wenda bari hanze, Kera ni ikigega nyine gifasha abantu badakora. Umugabo adahari Kera yamugaburira. Leta irakumenya. Kandi umugabo yaba adahari Kera yangaburira. Ngaho ruzingiye. Ubwo Christophe nakugoye ikiganiro twakoze bwa mbere hari kuva muri Congo. Buri muntu harazi imirimo ye. Yarakwiriye gukora. Tugeze mu nkambi. Birahinduka. Utangiye kugenda gake wikuraho imirimo yawe unasubiza umugabo wawe uko ushatse. Tugeze i Burayi. Tugeze i Burayi rero. Tugeze i Burayi haje Kera. N'abandi wenda mu bindi bihugu ntago tuzi izo bakoresha ariko ubwo iyo ni imvugo y'iki gihe yatse kuvuga. Ariko noneho mu nzu hari ibintu byagiye bibaho by'imibanire. Yego. Nk'abagiye batubanziriza. Ushobora kuba wanahura nabo cyangwa se ntuhure nabo. Yego. Akakubwira imikorere y'ino. Uburyo igihugu kimeze, uburyo bigenda. Ushobora gusohoka. Ntabwo ari ngombwa kubwira umugabo yibwiye. Ushobora kugenda ugafata n'ubwato ukamara iminsi 2 igihe uzashakira ukagaruka. Ayo ni amahugurwa cyangwa se n'impanuro duhabwa nabo wenda tuba twaragiye dusanga inaha. Uwo ni umuturage usanzwe muhuye nawe. Umuntu usanzwe akakubwira ati buriya rero muri iki gihugu ushaka wagenda ukigira muri Sweden ukimara imyaka 2 ukimara ibyumweru 2. Ushaka wakwigira mu wundi mujyi, ushaka kugira mu kabari ukamarayo ijoro ryose bugacya. Umugabo agomba kuvuga umugabo acecetse. Umugore abwira umugore. Ubwo izo mpanuro ziri kubwirwa abagore. Okay. Umugore ahuye n'umugore mugenzi we. Aramuga ati ubu muri iki gihugu kuno meze rero. Ubwo ahuye n'umuntu wamenyereye ikibuga. Umugore mugenzi we aramuga ati wowe wemereye ko wakwitemberera muri Sweden hano hirya, muri Norvege hano hirya, ushaka kugendera ukimara weekend yose. Ukamusigira n'abana nta kibazo. Ati umugabo ukamusigira abana akabamenya. Yes. Urundi rugero ruvuze urugero rundi nari mvuze nuruhera kuvuga ntabwo umugabo kwiriye kukuvugiramo. Ugomba kuvuga umugabo acecetse. Uwo ndi mugore uhasanze wamenyereye igihugu wasanga amaze n'umwaka cyangwa n'amezi 2 cyangwa n'amezi 3. Nakubwira ngo urimbwa. Umugabo nakubwira ngo urimbwa. Uzamusubize ngo niwe hombwa nkuru. Ko narumwe. Ariko zigwari n'abagore n'abadamu hano bajya bicara bakavuga ariko ngo ubugabo bwa hano nabwo. Akicara ngo ubugabo bwa hano. Bitewe n'iki? Nta reserve y'amagambo. Abo n'abantu usanze ahangaha. Wowe nk'umugabo rero. Aho ni umugore yakiriye amagambo y'umugore mugenzi we asanze ahangaha, yaba amaze amezi 2 yaba amaze umwaka. Aramuga ati rero buriya wemereye kujya mu kabari ugakesha abo bana bato bifite ukabasigira umugabo. Ukabwira umugabo ati rero ubu ngubu ngiye mu kabari ngiye kuba ndi kubyina hanyuma usigarana abana. Reka dukomeza aho ngaho. Umugabo wowe ubwo abo bantu yubahaye amatwi. Ngego. Yanga byankunda ugomba kugira urugo rubi. Ahubwo bo
mu ngo zabo barabikora, bo bakubwiye izo mpanuro, bakubwiye ibyo ngibyo barabikora. icyo kintu akubwiye ngo gusiga abana ese arabasigarana mu rugo rwabo barabasigarana mu rugo niko bigenda mu rugo rwe. kuko bo baba bakeneye kugira ngo uve imurore uvuge ibiri mu wawe. Okay, urumva bakubwira rimwe bakakubwira abiri ukaba wababwira ane. Ibyo nibyo baba bashaka. abo bari muri za nshuti mbi uhura nazo ukigera aha ngaha. Yes. Kandi ugira ngo wenda wa muco wacu twazanye cyangwa se twahozemo ati nta n'uwo tukinafite, barahindutse babaye inyamaswa. Yego. Nawe rero ukajyaho ukababwira ko ari murori, kandi yandi umubwiye arahererekanwa. Ntabwo yagumana nk'uko yamubwiye. Afata indi ntera. Ariko reka ibyo ngibyo tubiveho kuko ururimi ni inyama yigenga, ufite ibyo ushaka. Igihe ururimi utaruhaye umurongo, ibyo bari ibyawe. Ariko ubushize tuganira mu ngo z'inanga hari abagabo bihunza inshingano. Bahunga inshingano. Yes. Ku bushake bwabo tubifate dutyo, bisanze muri iki gihugu akaba yahunga inshingano, cyangwa se umugore nawe akaba yahunga inshingano. Ufite abana mu rugo wabyaranye n'umugabo, urareba nk'umuntu w'umugabo, iyo tugeze hano hari imfashanyo bahereza abana. Yego. Kandi iyo mfashanyo ijya ku ruhande rw'umugore. Yego. Umugore niwe umenya ukuntu abana bambara. Ako se iyo mfashanyo hari umugabo yiburana ngo mwayimpaye mwayishyize kuri gatoya rero. Aha. Iyo mfashanyo bayigenera umugore kubera ko ashobora kuba ari we uri hafi y'abana akenshi. Yego. Ura n'izi ndimi tuvuga. Yego. Zikomoka ku mubyeyi. Ko niwe birirwana, niwe wamuhaye ibere, rya jambo yamubwiye amwonsa yarikomejeho, umwana nani rya kora avuga. Ariko ntaguciye inyuma, naguciye mu ijambo wenda, no muri Afrika umwana na nyina baba ari hafi cyane. Iyo mfashanyo rero, nani ubwo bufasha bahereza abana, nari muze ntaguciye inyuma. Ubwo iyo mfashanyo bahereza abana ikaba igiye ku ruhande rw'umugore. Ibyo ntabwo ari ngombwa ko umugabo ayikurikira. Reka iyo ni nka kwa kundi uvuga ngo warahinze urasarura byageze mu nzu. Bingo watubwiye bwa mbere. Byageze mu nzu, ntushobora kubikurikirana, ntushobora kubirebaho. Ibyo ngibyo ni iby'umugore. Niyo mfashanyo rero ku bana, niwe ugomba kumenya ukuntu bambara. Gusa nawe ntiwata inshingano zawe nk'umugabo ngo unanirwe kuba utakwereka abana urukundo rwa kibyeyi. Iryo waramukanye ube wagira icyo bamarira, ube wagira icyo bafasha cyane. Urumva? Yego. Guhunga inshingano rero, hari nk'abagabo bagomba kuvuga ati ayabana ayarya wenyine. Abagabo ati wenda ayabana ayarya wenyine, reka induru kuri ayo y'abana. Ugasanga bibaye induru cyangwa se bibaye ibibazo. Icyo gihe abo bagabo tubafata nk'abantu bagera. Kandi bamwe batugiye imbere batubwira ati nimba kandi kirazira kikaziririza umuntu w'umugabo kugerera umugore. Kubyerekeye ibyo kurya bya kirazira ku mugabo yinjira mu gikoni ngo ariko se ubwo icyo gihe rero uba wataye inshingano zawe. Ariko noneho ku mugore nawe. Yego. Nubwo twagiraga inshingano, umwana n'uwanjye. Yego. N'uwawe.
aba twembi. Urugero nka hano umwana ashobora kwituma, dufite n'amahirwe noneho ntabwo ari bya bitambara tumesa, ubundi iwacu baba bindaga ibitambara. nta nubwo ari kwituma ku gasozi. Ushoboye kubera ko twabaga dufite nk'amawese arangaye, hari aho wareretse umwana, kuko hari ukuntu twagendaga tugasiga nk'abana bari gukina mu rusisiro, tubyita mu rusisiro. Yakenera igihe cyo kwituma akaba yajya ahandi bamweretse, kugira ngo atazajya muri ya wese nini akaba yanagwamo. Yego, ushobora kuza nasanga yabikoze nabitunganya nkabivana. muri Afurika hari aho babikoraga. Ese si uwawe? Ese umwanda wawe urindiza umugore ngo mpaka bari uzabikora? Reka umugore agomba kubikuraho. Hari umugabo uvuga ati reka da yewe umwana wanjye reka yaneye, nyina akanategereza ati nyina nubwo na nyina adahari, aho uyu mwanda urahirirwa kabisa rwose araza gukureho. Ese umwana n'uwandi, ese ukuyeho, ariko reka nkwereke, ushobora kuwukuriraho umwana wawe ukawukuriraho umwana wundi. Ahubwo dore ahantu habera ikibazo, muricaranye aho ngaho umudamu n'umugabo, umugore arakubwiye ati genda uwukureho nawe. Icyo gihe umudamu yahunze inshingano ze. Muri iki gihugu nk'umwana akaba aricaye nko muri iki gihugu, ubu ngubu ibintu turi kuvuga ntabwo ari ibintu byo muri Afurika, twageze muri ibi bihugu byo hanze twagiyemo. Muri ibi bihugu rero, muri ibi bihugu umugore afite ubufasha bwe ahabwa, ubufasha bwe cyangwa se arakora amafaranga ye, nawe urakora. Mu by'ukuri ubu ngubu ntabwo ari wowe uri kuvunikira umuryango, urugo. Ariko umugabo agomba kuruvunikira. Ariko uko bigaragara noneho umugabo agomba gukora inshingano z'urugo. Igihe umugore yanze guhahira abana afite amafaranga, nawe uyafite ukabibona ko yanze, ese bareka abana bakarara inzara? Oya, ntabwo bishoboka. Ugomba gukora za nshingano zawe cyane. Ariko igihe uzabona mu rugo habaye ikibazo cyo kuvuga ngo umwana aritumye, madamu ari he? Umwana nawe urabibona. Njye na madamu twicaye muri salo, njye na madamu turi muri salo, umwana aritumye. Izo ni inshingano z'umugore. Umugore agomba gutunganya umwana. Mu gihe uzicara aho ngaho mukicarana, ntiyarwaye, yego, ni muzima, ari mu bihe byiza, nta kibazo afite, arakubwira ati nawe muhanagure, uzamenye yuko byaremuye. Ubwo icyo gihe aretse inshingano ze, ataye inshingano ze, agiye guhangana cyangwa agiye kuguhagika. Ubwo haje guhagikwa cyangwa guhangana. Ndabita guhangana, ni uguhagika. Ubwo araguhagitse. Ariko igihe uzaba udahari, akagutegereza yuko ari wowe uzaza afite amafaranga, yanze kujya guhahira abana. Urumva? Hanyuma ati ko abana batariye, ati nategereje kumpa amafaranga. Ubwo icyo gihe azaba yatangiye kuguhagika. Birashoboka ko hari igihe umwana uzaba udafite ya mashini yo kumesa, yo koza, gushyira igikombe hariya ukereka umwana yuko acyoza, ubwo no kumwigisha akazi. Ariko igihe umugore azahaguruka akavuga ati gishyira aho ngaho isa cyoze, natacyoza ndahamagara polisi zimusohora, yamuhaye nka data. Urumva? Icyo gihe azaba ari kuguhagika. Ubwo ni ukuvuga ngo abagore muri iki gihugu babaye smartest, ntabwo ari smart gusa,
ubwo abagabo hari aho turi mu myaka 20 cyangwa se mu myaka nzaba ntariho 20 iri imbere yewe ntazaba ntariho kuko hari naho ugera wabwira umugabo ati nyamara rero umugore arampagika ati se none nabigira ute ati mugomba kumvikana none se ko igihe yabyanze none se nabigira wiki urumva ukabona mbese ni simbiri byafashwe nk'ibintu nta kundi nuko bigomba gutwarwa nibye ashobora kubikora abishaka ashobora no kutabikora nabishaka urumva hanyuma se I'm sorry kuba ubu ngubu umugore akubwira ati ngewe ndashaka kujya mu kabari wasigarana abana bawe turagara mu gitondo ibyo biriho urwaye n'amabwiriza nakubwiye yuko umunsi yabihaye imbaraga yabikurikiza kandi bikemerwa ahubwo abagabo bene wacu abagabo barakagira Imana uzi umugore wawe ashobora kukubwira ngo sinshaka kuzongera guhagararana n'uriya mugabo bigashoboka ati sinkongere kubonana na runaka niba ushaka ko tubana ntukabane n'uriya cyangwa se ntukavugane n'uriya ari umugabo mugenzi wawe cyangwa se umugabo mwamuri kuganira wataha ati mbwira ibyo mwaganiriye ariko sinashaka kuvuga ngo ira famiye runaka nge ntago yiyumvamo nge simbiyumvamo igihe uri kumwe nabo nge sindi kumwe nawe cyane akakubwira ati rwose ashobora kubuza umugabo umwe cyangwa se yakubwira ati ira famiye bara abantu buke cyangwa umugabo abashaka abashaka yifuza ko tabona hamwe nawe ariko twebwe mu muco wacu turavuga ngo umugabo washatse kubaka yemera kuganzwa urumva inganzwa aho bitinga inganzwa ni nk'ibyo rero ukavuga ati ase ibyo nibyo byaguha amahoro reka mbireke uwo mwana nzamuheha uwo muntu mbujije kubona nawe nzamubureka ariko noneho igihe bibaye bityo bifate nk'aho ari ukukubaha ntubifate nk'aho ari ukugutinya ariko hari benshi babifata nko kubatinya wahabutse ese ubwo we akabona yuko yazamutse yakandagiye hano ku rutugu urumva reka tubitware dutyo yego ariko niba unabimwemereye nibura se tanga umutekano reka guhanagura uwo mwana yego reka kubyoza genda ugende muri ako kabari ukora ibyo ushaka ayo mabwiriza yose uyakurikiza ugenda ukora ibyawe wumva ariko nutaha utanga umutekano ariko noneho ibyo byose wewe urabyubahirije ibyo agusabye byose urabyubahirije n'uwo mutekano ntawe uguhaye ko nibyo bita guhagika none se Christophe ahangaha ko usanga umugore afite ikarita ye umugabo afite ikarita ye kandi mwese mwinjiza umushahara undi yinjiza umushahara bigenda bite ku bantu ukuntu tuganirije bwa mbere ubwo rero narimvuze ngo abantu bashyize hamwe narimvuze abantu badashaka gushyira hamwe abantu bashyize hamwe rero araza akavuga ati ngaya nayabonye nanjye ngaya nayabonye dukora iki ukareba ibyo mwayakoze dufashe nde tufashe iki ku bantu cyaduteza imbere twiteze imbere n'iki yego ibyo ngibyo mukabyumvikanaho kandi binagendana neza ariko nanone birashoboka ko undi avuga ati ikarita yanjye ni iyanjye iyawe ni iyawe hano njyewe ndashaka gukora ibyanjye
n'ibipfa sinshaka umuntu uzambaza ngo kuki wabigisha, ubwo urashaka kwigenga, kwitegeka. Ibyo ni ibyanjye. Ubundi inzu itagizemo igitsure, ugiremo ubunyangamugayo, ugiremo kwigaya, byanga byakunda ubwo buri muntu aba yafashe uruhande rwe n'undi yafashe uruhande rwe. Ubwo icyo ngiyemo mwatahirije ukubiri. Bivuze ngo icyo gihe ushobora kwemera ko gahato bitewe n'uko udashaka guhunga inshingano, utwawe duke ukaba dusangira n'abo bana, bigashoboka. Cyangwa se n'umudamu nawe akavuga ati utwanjye duke nzadusangira n'aba bana kuko nta abanjye ntaho nabashyira. Urumva ubwo wemeye guhagikwa. Ariko hagati yaho ngaho hari icyo uri kubiba mu bana. Ba bana swati bazakura bafite imico mibi ya se cyangwa mibi ya nyina. Ubwo icyo gihe ibyo bibira mu bana nibyo abana basarura cyane. So guys, ndabashimiye cyane, ni byinshi cyane tuzaganira na Christophe, ni byinshi cyane. Christophe mabona ko atuganiriza ibintu bigiye bitandukanye. Next time tuzaganira ni gute umugabo cyangwa se umugore bashobora kugira nawe ibibazo by'amakimbirane, hanyuma nyuma umugabo cyangwa umugore agafata umwanzuro wo kuvuga ati ngewe ndakubishe, ndagiye, ndananiwe. Cyangwa se bibaho koko ko umuntu yahagarara mu murongo we akavuga ati ngewe mu muryango wanjye nzahaba, wa mugore we wanciraho wambwira ibimeze bite, byagenda bite, nge nzahaguma. Cyangwa se umugabo akavuga ati ngewe aho kugira ngo aho ngaho rero ubu hari ikintu twavugaga ngo nta mugore ngo wubakire undi, ariko nanone nta mugabo wubakire undi. Gasaga nk'ubugabo, I'm sorry kuba mvuze iryo zina, abagabo ari muri masters, akiga masters, ni dogiteri, ni umugabo, aho kugira ngo wenda ngo ni umusaza, aho kugira ngo yicara abaze nko mu rugupfiki, ahubwo ari kukwereka inzira y'ukuntu gutana sohoka uzabyungukiramo. Akanakwereka n'amategeko azakurengera. Christophe, I'm sorry guys, ndabashimiye. Christophe, I'm sorry, ndagushimiye, urakoze cyane. Reka tuzaganira ubutaha uburyo ibyo bintu bitabiza, n'uburyo umuntu ashobora gufata umwanzuro kuvuga ngo njye ndarugumamo, cyangwa se umwe agafata umwanzuro uvuga ngo njye nduvuyemo. Turagushimiye. Murakoze cyane. Murakoze cyane.